Bantu banje mambo vipi? Nikababwire ngo weekend nziza. Nanone ni kuri ya YouTube channel yanyu Rock Entertainment. Uyu munsi ndagira ngo uteke amatwi neza witonze. Utuno utuno ngenda mbazanira gake gake ariko nanone n'utuno ubukwiye kwitondera. N'utuno tw'ubwenge ngenda nkabona nkabashirira hamwe navuga ni bino bintu uko mubikeneye niko nange mbikeneye. Ibi bintu nibikwiye kugucika. Nibiba ngombwa ufate ni ikaramu ubyandike cyangwa se ubyandike muri telefone yawe. Ngo ndabwira abantu bari seriye cyangwa se bazi icyo bakeneye. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none twese abantu ubona hano hanze dufite ibibazo byinshi cyane. Twese tuba dufite ibibazo. Ariko nanone hari ibintu bitanu cyangwa se ingeso eshanu cyangwa se imico itanu uyu munsi wa none twatangira gukora twese igakemura hafi 99% ku ijana y'ibibazo bya buri munsi duhura nabyo. Nimbuzi kufite ibibazo cyangwa se uziko akanya kari kose. Likey.